mesaje yasanga twiteguye, yasanga turi maso, igihe cyose yagarukamo se twaba twiteguye. Mbese mugenzi twavuga tuti ubu turiteguye? Mbese aho umwami azasanga wowe nanjye tukimutegereje, mbese nazumuse kutambitse akaduhamagara. Twongere turamutse abo dusanze n'abatwumva mu gihe tugiye kuganira hamwe ijambo ry'Imana. Nitwa Nzungu Gadi, tugiye gufatanya rero muri uyu mwanya. Reka dusenge. Data wa twese ukiranuka uri mu ijuru, ubonye ari byiza ko uyu mwanya twongera kuvuga ibyawe tubwira abo waremye, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Wowe uri izuba ritagira umupaka, ukagira urukundo rutavangura, ukagira impuhwe zizirikana bose, turagusabye ngo abatwumva natwe ubwacu twuhirwe ku isoko y'amazi abesha, aho uzaturinde kurimbukira mu isi twarakumenye, tubishimire izina ryawe. Ngaho imigisha utanga ugeneye abantu bose kandi bashatse ko bose ibageraho, uyiduhe natwe tuba amarembo yigeza ku bandi, tubyambaje mu izina rya Yesu, amen. Tugiye kwigana ijambo ritubwira ngo inzira y'amahoro mu muryango. Ku babizi kandi babisobanukiwe bazi ko mu isi harimo ubutegetsi bugera kuri butatu. Hari ubwa leta, hari ubw'itorero, hakaba n'ubw'umuryango. Iyo bibaye byiza byose bikwiriye kumvira Imana k'umutegeka mukuru, kuko ari we mu Byahishuwe 17:14 handitse ko Yesu ari we mutware utwara abatware, akaba n'umwami w'abami. Ubwo rero ababyemera neza byagaragara neza ko ubwo ari we washyizeho umuryango, akaba ari we ushyiraho leta, akaba ari we ushyiraho itorero, byose bikwiriye gucira bugufi munsi y'ubutegetsi bwe, dore ko ntawe yategeka ngo namwumvira bimugwe nabi. Uyu munsi rero icyo tugambiriye kuganiraho ni ibirebana n'inzira y'amahoro mu muryango. Yeremiya 3:14 herekana neza ko Imana nijya gutoranya abantu ngo bajyane Siyoni, izabanza gukura mu muryango no aho batuye. Aho Bibiliya ivuze ngo nzakura umwe mu mudugudu na 2 mu muryango. Ibi bisabwa kuzirikanwa no kumenywa neza, kandi buri wese akumva bimureba ko ntacyo bimaze kuba umukristo hanze, kuba umukristo kure, kuba umukristo mu itorero, ariko iwawe uri ikindi. Biteye iseseme, biteye ishozi, birababaje, ni interagahinda kubona umuntu ashobora gushimirwa ahandi ariko yagera iwe bakabona ari ikindi kitari cya kindi kivugwa ahandi. Hari abantu benshi cyane batakwemera kujyana n'abashyitsi wabo, kandi abashyitsi bari babishimiye. Impamvu ari uko imibanire yo mu rugo itameze nk'uko byari bikwiriye kumera. Mu mvugo nyamukuru z'ibyo dushaka kuvuga, kandi buri wese asabwa gusobanukirwa, imuhira iwacu ni ryo juru rito. Ndetse kubagaragaza kubireba bisabwa ko buzuza ibintu ndi buvuge bigera kuri 5. Bagomba kuba bakunda amategeko y'Imana. Imiryango, umugabo n'umugore, abana mu rugo bakwiriye kuba bakunda amategeko y'Imana. Ni Zaburi 119 umurongo w'165 haranditse hagira hati, abakunda amategeko yawe bagira amahoro menshi, nta kigusha bafite. Yohana 14 umurongo wa 15 na 16, nimunkunda muzitondera amategeko yanjye, nanjye nzasaba Data azabaha undi mufashe, niwe mwuka w'ukuri, azabana namwe ibihe byose. Ubwo biravuze ngo ukunda amategeko y'Imana agira amahoro, ukunda amategeko y'Imana
ajya asabirwa na Yesu ngo namuhe umwuka wera wo kubana nawe iminsi yose, kandi yaza akamubera umwuka w'ukuri. Uwa 21 w'icyo gice cya 14 cya Yohana harimo ikindi gikomeye. Haravuze ngo nzaza aho uri nkwiyereke. Hepfo ati kandi tuzagumana nawe. Ubwo ni Yesu na Se. Amahirwe n'amahoro akomoka, bigaragara neza ko bikwiriye ko amategeko y'Imana aboneka mu rugo, akaboneka mu mutima w'umugabo n'umugore, akaboneka mu bana. Yamara kubonekamo bose bakagira amahoro. Bamara kugira amahoro, Yesu akabohereza umwuka wera. Icyo ni kimwe. Yesu akabiyereka. Yesu na Se bakabana nawe. Ayo ni Yohana 14 umurongo wa 15 na 16 n'umurongo wa 21 n'umurongo wa 23. Yesaya 26 umurongo wa 9. Kuko amategeko yawe yari mu isi, abaturage bo ku isi biga gukiranuka. Icyo nacyo ni ikindi gikomeye. Bigaragara neza ko abantu bakwiriye kuzirikana neza ngo iyo amategeko y'Imana ari mu isi, abaturage bo ku isi biga kubana neza n'Imana, biga kubana neza n'abandi, biga kubana neza nabo ubwabo. Ibyo birakenewe rero ko amategeko y'Imana yinjira mu ngo zacu, abagabo akabayobora kandi bakayakunda, abagore akabayobora kandi bakayakunda, abana akabayobora kandi bakayakunda. Noneho igice cya kabiri ni ukwiyegurira Imana. Nabyo bizana amahoro. Kwiyegurira Imana. Yesaya 26:3 hatubwira neza ngo ugushikamishijeho umutima uzamurinda ab'amahoro masa kuko akwiringiye. Haba kuki 3:17 naho umutino hari abantu yapfa ngo bapfuye ubukene, bapfuye yuko umwe yakiza undi aragira. Ariko hano haravuze ngo naho umutino utatoha, bagahingira ubusa imyelayo, inzabibu zikabura mu rugo, n'intama zikabura mu biraro, nta kabuza ko nishimira Uwiteka kanezererwa mu Mana y'agakiza kanjye. Icyo kirakenewe kugira ngo abantu bamenye neza ngo byanze bikunze iyo ufashe umutima wawe ukawegurira Imana, amahoro araboneka. Iyo ni ingingo ya kabiri. Muri Zaburi 86 umurongo wa 11 naho hatubwira indi nama y'icyakorwa ngo buri wese nibura agire amahoro ayakomoye mu kwiyegurira Imana. 86 umurongo wa 11 haranditse ngo Uwiteka ujye unyigisha inzira yawe, nanjye nzajya ngendera mu murava wawe. Teraniriza hamwe ibiri mu mutima wanjye ngo wubahe izina ryawe. Ahangaha muhazirikane neza. Uwiteka ujye unyigisha inzira yawe, nanjye nzajya ngendera mu murava wawe. Teraniriza hamwe ibiri mu mutima wanjye ngo wubahe izina ryawe. Ubwo uyu muntu w'Imana ashatse ko Imana ifata ibiri mu mutima byose akabiteranyiriza muri we. Abyo nabyo bizana amahoro. Bwa mbere washikamishe nuko wakunze amategeko. Kabiri nuko wiyeguriye Imana. Tugiye ku ngingo ya 3 itera amahoro mu muryango. Nukwikiranura n'Imana. Abantu benshi cyane ntabwo bajya bazirikana ko uwihemukiye abahemukiye Imana. Ko kugira ngo umenye ko wihemukiye Imana, wabimenya nk'igihe ugiye guhinga. Iyo ugiye guhinga ukitema, ukarara ihinga, ubwo ubuteye inzara w'umuryango, ubuteye inzara igihugu, kandi ubwo buzasabiriza kandi ukabura amahoro. Ni wowe wari wikoreye ikibazo wenyine, ariko nawe bikugezeho ingaruka. Bizabyara iki rero? N'Imana nayo ubwayo. Imana yatubyaye twese turi abantu. Itugira bose ngo ihuriza bose hamwe mu byakozwe 17. Bene Nowa bari abahungu batatu, yari Hamu, Shemu na Yafeti. Batuye ku migabane 3 y'isi yari tuwe icyo gihe. Ubwo ni Afurika, ni Aziya n'Uburaya. Ariko bose ntabwo basaga. Ariko abo bantu bose bitwa b'Imana. Ubu wirabura ukaba uw'Imana, waba umuhondo uri uw'Imana, waba umweru uri uw'Imana, watukura uri uw'Imana, waba muremure uri uw'Imana, waba mugufi uri uw'Imana, warize uri uw'Imana, wize uri uw'Imana, uri umukire uri uw'Imana. Kugira ngo umenye neza ko n'abakire n'abari ab'Imana, nuko byanze bikunze hari ahantu hane mwahurira. Nawe ajya sonza ararya. Yize amashuri arakira ariko ntarakira kurya. Ubwo
nawe muracyareshya. Ubwo aho ni mbese kuri ni pour de même égalité, aho murareshya. Aha kabiri huko mureshya nuko nawe ajya apfa. Aha gatatu umugore we yatwite ntabwo umwana we yambarira costume mu nda. Kane uyu muntu nawe ajya mu kumba kabi kitwa umusarani, ntabwo yagira umukozi atumayo. Ubwo mbese ni ukwereka ko neza ko nawe areshya n'abandi. Katanu nawe azahagarara imbere y'Imana idakuyisaba, akomera ku isi, yubahwa, atinywa, uko yasa kose azahagarara imbere y'Imana atengurwa. Muzabisange mu Byahishuriwe 6. Abami n'abakomeye n'abagabo b'ingabo bose ngo bahinda umushitsi bikubita hasi babwira ibitare ngo nibagweho. Ubwo bigaragara ko Imana ibasumbye ubushobozi ku isi n'icyubahiro n'igitinyiro. Niyo mpamvu aho kuzayitinya icyo gihe, yagiha abakiranutsi bazaba bayitinyutse bagiye kuyegera, ahubwo ibyiza no kuyitinya kino gihe kugira ngo nibura tubashe gukorera icyo Imana ishaka. Yobu 22:21-22 n'ubundi icyo gice cya Yobu kitubwira ko igitera amahoro ari ukwikiranura n'Imana. Haranditse hagira hati noneho yuzuze nayo ubona amahoro nibwo ibyiza bizakuzaho. Ndakwinginze wemera amategeko ava mu kanwa kayo n'amagambo yayo uyashyira mu mutima wawe. Nugarukira ishobora byose ugashyira gukiranirwa kure y'urugo rwawe, uzakomera. Iki gice cy'ubwacyo ndagisubiramo. Noneho yuzuze nayo ubona amahoro nibwo ibyiza bizakuzaho. Icyo ni kimwe. Kabiri, ndakwinginze wemera amategeko ava mu kanwa kayo n'amagambo yayo uyashyire mu mutima wawe. 23, nugarukira ishobora byose ugashyira gukiranirwa kure y'urugo rwawe, uzakomera. Imana ishaka gukomera, ariko ugakomera utikakaje, ugakomera utigize kiryana, ugakomera utigize intare, ahubwo ugakomera uyumviye. Kuko Imana niko yari yarabwiye Aburahamu ngo nzogeza izina ryawe, nzaguhindura ukomeye, yarangiza uzakuvuma wese nzamuvuma, kandi uzagusabira umugisha wese nzawumuha. Yari amahirwe ko yari yumviye Imana. Noneho nuko wije n'Imana. Muri Zaburi 51 umurongo wa 4 ho hatubwira ikindi kintu cyagaragaye neza ko umuntu yunze n'Imana bicamo. Haranditse hagira hati umurongo ndahera ku murongo wa 3, kuko nzi ibicumuro byanjye, ibyaha byanjye biri imbere yanjye iteka. Ni wowe ubwawe nacumuyeho, nakoze cyangwa n'amaso yawe, byabereye bityo kugira ngo uboneke gukiranuka nuvuga, kandi uboneke kuboneye nuca urubanza. Dore naremanywe gukiranirwa, mu byaha nimwo mama yambyariye. Ahangaha ni ijambo nashatse, ni ijambo we niwe wibwira Imana ngo dore nagize nde, naremanywe gukiranirwa, mu byaha nimwo mama yambyariye. Umwe ngo tuvuka twese. Iso ntabwo yari umukristo, iso ntabwo ari ku mubiri wabyawe n'abantu. Ukeneye kongera kubyago bwa kabiri, ariko ukwiriye kuzinukwa handi hambere kugira ngo umenye neza ngo naremanywe gukiranirwa, mu byaha nimwo mama yambyariye. Ubeshya kuko abakubyaye babeshya, wimana kuko abakubyaye bimanaga, wangana kuko abakubyaye bari abanyanzangano, ukunda amoko amwe ayanduka yanga kuko ariko byari bimeze ku bakubyaye. Dore naremanywe gukiranirwa, mu byaha nimwo mama yambyariye. Rero kubw'ibyo bakubyaye bashinze imihati, nawe ujya wumva wakwibura ubibi, wakwimura imbago. Bakubyaye barwanye, ujya wumva nawe byiza uko warwana. Bakubyaye bariganira, nawe uri aho ngaho. Uriya aravuze ati burya mu byaha nimwo mama yambyariye, naremanywe gukiranirwa. Uyu arize, ubwo agiye kugira amahoro kuko yikiranuye n'Imana. Iyo ugiye kwa muganga ugiye kwisuzumisha indwara ukaba umaze kuyivuga, ntabwo uba ukiyitinya. Ariko hari abandi ujya gusanga ugasanga yajya kuvuga ngo indwara ngo nyine ngo hano harambabaza, yarangiza ngo nyine ngo bikandya, ngo bikambuza amahoro, ngo nkabura umutekano, ngo sinjya nsinzira, ngo abandi bagahinga. Ibyo byose akazengurukiye hose yananiwe kuvuga ngo ndwaye sida, cyangwa ndwaye umutezi, cyangwa ndwaye infection urinaire, cyangwa nagiye kwiba barandasa. Mbese aha kahakikira kuvuga ibye byamunaniye. Yuzuze n'Imana ubone amahoro, nibwo ibyiza bizakuza. Noneho iyo yari ingingo ya 3. Ku ngingo ya 4 ni ukwakira Yesu, nabyo byica urwango. Buriya muri kamere muntu habamo urwango rutagira impamvu,
ahubwo rugira imbarutso. Rero nta kigutera urwango, ahubwo urwango uba ufite mu bwenge bwawe, muri kamere yawe hariho abo wanga n'ibyo wanga. Rero nibiramuka ruturitse, ruba ruturitse kuko rwari ruhari, ariko ntabwo ruba ruturitse kuko baba barusembuye ariko bataruremye. Niyo mpamvu Yesu we yashatse uburyo bwakwica urwango, avuga mu Efeso 2:14, avuga ko umuntu w'umunyarwango atagira amahoro. Mu Efeso haranditse hagira hati, kugira ngo nibura buri wese abashe kumva, Efeso 4:2, Efeso 2, hari inama zitangwa ariko dusabwa kumenya mu gihe nk'iki ngiki. Haranditse hagira hati, uwo niwe mahoro yacu kuko yahinduye twebwe babiri kuba umwe, akuyeho ubwanzi aribwo rusika rwari hagati yacu rutugabanya. Ntabwo abantu bagabanywa n'amabara, ntabwo abantu bagabanywa no kutavukana, ntabwo abantu bagabanywa n'amoko, ahubwo abantu bagabanywa n'urwango. Iyo Yesu aje kwizana umusaraba, icyo aba aje kwica ni urwango. Uwo rutarapfa ntiyabura kwangana, uwo rutarapfa kandi nta wundi muti ku isi warwica kiretse umusaraba. Nese umusaraba wo urwica uti? Ni ukujya kubona ugasanga burya twese turi abana b'Imana. None se wakunda umuntu ukanga abana be? Birashoboka? Ntabwo byashoboka. Icyo akora ibi mu bivangure no kugira ngo umwana azane ikibi, avuga ati rero papa ndakuraza ariko mfashe inzoka. Wayimubuza akarira, wayimubuza akarira, yarangiza akabwira ati ariko uburyo uranyanga. Undi ati sinkwanga nanze iyo nzoka ufashe. Rero kubw'ibyo tugomba kuzirikana neza ngo Imana iradushaka ariko yanga ikibi. Natwe tusabwa gukundana ariko tukanga ikibi. Niyo mpamvu aho ngaho havuze ngo uwo niwe mahoro yacu, yahinduye twebwe babiri kuba umwe, akuyeho ubwanzi aribwo rusika rwari hagati yacu rutugabanya. Uru rwitambitse hagati y'umugabo n'umugore, umwe yakwerekera ivure undi akerekera ku murere. Ruri hagati y'abavandimwe bafungishanye, ruri hagati y'abaturanyi basebanye, ruri hagati y'abana barwana, hagati y'abana n'ababyeyi babasuzugura, babangaza, ruri hagati y'amoko yarwana, ruri hagati y'abanyapolitike barasana, ruri hagati y'abazungu n'abirabura banenana. Mbese muri magufi y'uru rusika rurimo rwitwa ubwanzi, nta kindi cyarukuramo kiretse umusaraba. Noneho ahubwo bizabyara iki rero? Abanyarwango bazahura batagira umusaraba, n'abanyarukundo bazahura bafite umusaraba, maze babe umwe. Niyo mpamvu havuze ati amaze gukuzaho amategeko y'iby'imihango umubiri we, kugira ngo ababiri barememo umuntu umwe mushya muri we, ngo azane amahoro atyo. Aba bantu bari babiri iyo babaye umwe, ababaye mushya. Ndasubiramo 15, amaze gukuzaho amategeko y'iby'imihango umubiri we, kugira ngo ababiri barememo umuntu umwe mushya. Aba bantu babiri bo noneho bajya baza ari umwe ariko mushya muri we, ngo azane amahoro atyo, kandi ngo bomba bagira umubiri umwe, abungishe n'Imana umusaraba awicishije bwa bwanzi. Aho niho hakomeye cyane. Abungishe n'Imana umusaraba ariko awicishije bwa bwanzi. Umusaraba ufite ibintu bibiri, ni ukutwunga n'Imana, ni ukwica ubwanzi. Ubwo bivuze ngo uwo ubwanzi butapfa, ubwo nta musaraba. Ubwo nta musaraba ntiyagera ku Mana, kandi ubwo atari ku Mana ubwanzi ntibwapfa. Noneho ntaba ari icyaremwe gishya, ahinduke umuntu umwe mushya, yishishije ubwanzi umusaraba kandi abungishije uwo musaraba n'Imana. Aha nabwo ntabwo mu Migani 24 umurongo wa 17 haravuze ngo tukishima umwanzi waguye, ntukitejwe nuko atsembwe, kugira ngo Uwiteka atabireba akabazwa nabyo, akibagirwa uburakari yari yamurakariye. Muri Bibiliya hatanga amategeko ngo umwanzi wawe nasonza uzamuha ibyarya, nagira inyota uzamuha ibyanywa, ngo ikibi cye kukunesha, ahubwo unesheshe ikibi icyiza. Ntiwabuze guhemukirwa mu buzima, ntiwabuze kubeshyirwa mu buzima, ntiwabuze gusuzugurwa mu buzima, ntiwabuze kuriganywa mu buzima, ariko abuzi babigukoreye ntukabibakorere. Abuzi babigukoreye ntukabange.
tukabifuriza ibibi, tukishima umwanzi wawe aguye, tukiterejwe nuko atsembwe, kugira ngo Uwiteka atabireba akarakara akabazwa nabyo, akiyibagiza uburakari yari yamurakariye. Hari igihe ab'Imana yari igambiriye kurakara irebye uburakari bagize, iyo ugiye gufatanya nayo ngo uyitange kubarakarira, igabanya umurego yari barakariye. Noneho kubw'ibyo rero haraniraho. Muri Yobu 3:29 hatubwira aya magambo. Yobu 3:29 haranditse hagira hati, hari ubwo se nishimiye kurimbuka kunyanga, cyangwa nkishyirishwa hejuru nuko ibyago bimugezeho? Ahubwo sinakundiye akanwa kanjye gucumura ngo mwifurize gupfa muvumye. Hari ubwo se ab'iwanjye batahamije ko hari umuntu wabona n'umwe wavuga ko atahagira mu rugo rwe? Nta mushyitsi naraje hanze, ahubwo umugenzi wese naramwugururiraga. Hari ubwo se natwikiriye ibicumuro byanjye nk'Adamu, ngahisha ibyaha byanjye mu gituza, mbitewe no gutenga iteraniro rinini, ngatega ubwoba no kugawa n'imiryango y'abantu? Oya, yewe ntabwo byabaye bityo. Ntabwo yigeze twikira ibyaha bye, ngo ntiyabaye nk'Adamu. Niyo mpamvu hari hatubwiye ngo umuntu yica ubwanzi, ariko ubu bwiciraniye Yesu Kristo, kandi Yesu yabwishe. Umusaraba wishe ubwanzi, nta niwo ukunga n'Imana. Iyo urwango rutapfuye, no kungwa n'Imana ntabiba bihari. Ntiwashobora guhurira ku Mana nawe udashaka, ntiwahurira ku Mana nawe udakunda, ntiwahurira ku Mana nawe utifuriza ibyiza, kuko bari abayibe bifuriza. Ubwo biravuze ngo urwango ni ikimenyetso cyo kutagira umusaraba, kandi umusaraba nuza urwango ruzaba. Mu muryango birakenewe rero, umugore mwakundanye nibyo, umugore mwashakanye nibyo, umugore wenda mwabyaranye nibyo, umugore mukiri bato kimwe muri nibyo, wenda mushaje nibyo, ariko urukundo wamukundaga ntukemere ko ruciyuka keretse umusaraba niwe waramaze guciyuka. Uzakomeze umukunde, uzakomeze umushake, uzamukomeze umwiteho, uzamukomeze umuzirikane, yarangiza kugira ngo nibura ibyo bizabike. Bizagusaba amasezerano mu gitabo cyitwa Secret de l'amour page 78. Haranditse ngo tugomba gusezerana amasezerano yuko tuzashyingirana. Twamara gushyingiranwa tugasezerana amasezerano yo kuvuga ngo ndagukunda. Tugasezerana amasezerano ya kabiri avuga ngo nzagukunda ukure. Tugasezerana amasezerano ya gatatu avuga ngo nzagukunda n'igihe uzaba utagifite igikundiro. Ibyo bintu ko ari bine, abasezeranye mu busore bayashoje bashyingiwe. Bamaze gushyingirwa bagomba gukundana. Ndagukunda. Yarangiza nyuma mu mwaka ubanza bakigana imico y'ukuntu batari baziranye. Yarangiza umwe yamara kubona hundi ari opose, bise bateranye umugongo batameze kimwe, badakunda bimwe, badakora bimwe, baterekeje hamwe, badashoboye bimwe. Yarangiza batari ko nzagukunda ukuri. Gihe kazagera gahinduka undi, wenda impanuka ikamuca amaguru, wenda indwara ikamwica ubwenge, wenda besa kandi wenda kinanirwa mu mico, wenda akagira icyangiro mu bantu. Yarangiza ukavuga ati ariko kandi n'ubundi kuko nagukunze ni ukubana karamata, nzagukunda n'igihe uzaba utagifite igikundiro. Bibaho. Niyo mpamvu ahangaha kuri iyi ngingo ya kane yitwa kwakira Yesu byica urwango, naho ngaho twari tugendereye. Ku ngingo ya 5 turi bugereho tukimbika, twashatse ngo inzira y'amahoro mu muryango ni ukubiba amahoro. Ntawe ujya atanga icyo adafite. Niyo mpamvu bamwe bavuze bati icyo umuntu afite ni icyo azimana. Muri Yakobo 3:18 haranditse ngo imbuto zo gukiranuka zibibwa mu mahoro n'abahesha abandi amahoro. Umuntu mu bwenge bwe wumva akavuga ati runaka arahinze icyampa akazabona imvura n'izuba bikera, aroroye icyampa nkayi kazabyara neza, afite abana icyampa bagakura, afite inzu ari kubaka icyampa ikuzura, yewe ari kugenda mu nzira wagira ngo asohora amahoro, ari gucuruza wagira ngo agira abakiriya, afite imodoka icyampa Imana ikayirinda impanuka, yarangiza afite bene nyina wagira ngo bumvikane. Imbuto zo gukiranuka zibibwa mu mahoro n'abameze batyo. Abo nibo bafite uburenganzira, nibo bafite permis de conduire, bashobora kujya kubibaho bagezeho bakabiba amahoro, ariko ntawe ushobora kujyana urwango ngo azabiba imbuto zo gukiranuka, kuko zibibwa mu mahoro n'abahesha abandi amahoro. Imbuto zo gukiranuka uwemererwa kuzikura mu ntoke z'Imana ngo aziye kuzishyira abantu, kiretse umuntu nawe ufite amahoro, wifuriza abandi amahoro. Noneho Yesaya 35:8
iyo nzira izitwa inzira yo kwera, abanduye imitima ntibazayicamo, izabiya ba bandi abagenzi nubwo baba ari abaswa ntibazayiyoba. Wumve neza ko iyo nzira ntabwo isaba ubuhanga, si ubumenyi bwinshi, si ibihamya byinshi, si amashuri menshi, si ubukire bwinshi, si ugukundwa na benshi, ahubwo iyo nzira izitwa inzira yo kwera. Umuntu wese wanduye umutima, aho abandi bareba aho hirya hishuyeho kwera ntibamubone, ariko iyo hirya afite agatima kabi, ntabwo iyo nzira yayinyuramo, izamunanira. Niyo mpamvu iyo ugeze igihe cyo kugera mu nzira ukabona bamwe ibyiza birabananiye, abandi bakabishobora, bagaterana imigongo, bamwe bakerekera mu nzira ifunganye, abandi bakerekera mu nzira ngari, nta kundi byabagendekera. Nicyo gituma umunyabwenge yarakomeje ashyiramo amavuta, umupfu biramunanira, yari yakangutse bavandimwe, ariko hirya y'ibikorwa, hirya ukanguka biramunanira, yari yakangutse. Bivuze ngo mu gicuku humvikana urusaku ngo umukwe araje, nimusohoke mumusanganire. Bo bakobwa bose barakanguka, Imana ishimwe, bose barakangutse uko ari 10, baboneza amatabaza yabo bose uko ari 10, barahaguruka bajya gusanganira umukwe bose uko ari 10, ariko ntabwo bose ariko bashyize mu mavuta, maze aba babuze amavuta yo gushyiramo kandi barakangutse birarenga ntibasanganira umukwe. Niyo mpamvu igihe twiga Bibiliya tujye twiga tuyitondeye. Iyo nzira izitwa inzira yo kwera, abanduye imitima ntibazayicamo, abagenzi nubwo baba ari abaswa ntibazayiyoba. Bivuze ngo nubwo batari abahanga, apfa kuba afite umutima uboneye. Imigani 4 umurongo wa 18 naho hatubwira aya magambo meza ariko asaba kwitonderwa. Haranditse ngo ariko inzira y'umukiranutsi ni nk'umuseke utambitse ugakomeza gukura ukagera ku manywa y'ihangu. Ariko inzira y'umukiranutsi ni nk'umuseke utambitse ugakomeza gukura kugeza ku manywa y'ihangu. Ubwo bivuze ngo harimo amajyambere. Rero kukize twabyise ibirebana n'umuryango. Umuryango ukunda amategeko y'Imana ufite amahoro. Umuryango ba nyirawo bahaye Imana umutima wabo bafite amahoro. Umuryango wikiranuye n'Imana kubwo kwihana ufite amahoro. Umuryango urwango rutari hagati y'umugabo n'umugore n'abana babo ufite amahoro. Umuryango ubiba amahoro aho ugiye ufite amahoro. Niyo mpamvu twashatse ngo nibura buri wese agerageze gukurikirana ngo yumve ngo byaba bishatse kuvuga iki. Itorero riramutse rigizwe n'abantu b'abagabo n'abagore bakiranutse bakunda Imana banayishaka, hagerwaho byinshi. Impamvu mu gitabo cyitwa Urugo rwa Kristo haranditse hagira hati la manière dont vous vous comportez en famille est notée dans le registre du ciel. Uko umuntu yifatiwe, umva yewe mugabo nawe mugore, uko mwifata aho hirya nta mudiyakoni nta mukuru w'ito cyangwa muri bo muri iyo nzu, uko mwifata mu ijuru bajya babyandika. Gera mu buriri umwe akerekera ukwe ndakerekera ukwe, uburinga itubukanirwa kubakwira, gusubizanya nabi, kubwirana nabi, kurakarirana, ikizizi, intonganya, amagambo abishye, intuku z'incyuro, ibyo byose mu ijuru barabyandika. Nicyo gituma hano handitse ngo celui qui veut être au nombre de ceux dans le royaume des cieux doit d'abord se comporter comme un dans sa vie familiale. Nicyo gituma umuntu ushaka kuzabarirwa mu bakiranutsi cyangwa se mubera mu ijuru akwiriye kubanza kubera uwera muwe. Reka twerekeze amaso mu ngo zacu, reka twerekeze amaso ku mibanire yacu n'abacu, reka twerekeze amaso mu kiganiro cyacu n'abana bacu. Tumenye neza ngo umuntu utatunganije iwe, iryo torero rito irinini ntazashobora kuritunganya. Ahubwo itorero riba ryiza iyo rigizwe n'imiryango myiza. Itorero rigira ubupfura iyo rigizwe n'imiryango y'imfura. Itorero riba inyangamugayo iyo rigizwe n'imiryango y'inyangamugayo. Niyo mpamvu si les parents vivent comme de véritables chrétiens au sein de leur foyer, niba ababyeyi bafite imibereho y'abakiranutsi mu ngo zabo, ils seront aussi des membres d'église utiles, niho bazahinduka n'abizera b'ingirakamaro mu matorero barimo. Efati ils seront capables de mener à bien les affaires de l'église, kubwo kwiyobora neza mu ngo zabo n'iby'itorero bazabikora neza.
de la société de la même manière. N'abaturanyi nicyo no muri rubanda cyangwa se mu baturanyi babo niko bizagenda. Qu'ils prennent soin des intérêts de leur famille. Abantu bazafata iby'itorero nk'uko bafata iby'imiryango yabo bwite. Iwawe ari akajagari uzagateza mu itorero. Niba iwawe ubeshya ubwo uzabeshya no mu itorero. Niba iwawe wangana ubwo uzangana no mu itorero. Niba iwawe usuzugura ubwo uzasuzugura no mu itorero. Itorero ni ishusho y'ingo zirigize. Para que votre religion ne soit pas un simple formalisme mais une réalité. Babyeyi, iyobokamana ryanyu ryiba ishusho yo kwera ahubwo niribe ukuri. 307 haranditse yagira ati trop souvent on reste des enfants grandir sans religion. Hari igihe ureka abana bagakura nta yobokamana, birirwa batera umupira ku isabato, batajya mu murinzi, badatangira isabato, batangira batiyuhagiye, batajya gufatanya n'abandi cyate, yarangiza ubwo abana bakura nta yobokamana ribari mu bwenge. Parce que para pense qu'ils sont trop jeunes. Hari igihe ababyeyi bibwira ngo abana baracyari bato pour qu'on leur prescrive des devoirs chrétiens. Bakibwira bataracyari bato ntabwo ari abo kugira ngo bashyige mu nshingano za Kristo. Trop souvent on laisse les enfants grandir. Ça parti. Tandis qu'il faut partir de la famille, le problème du devoir des enfants touchant la religion doit être absolument résolu et sera sans la moindre résolution. Ati rero igihe bakigize umuryango ibibazo by'inshingano z'abana bigomba mu birebana n'iyobokamana bigomba gusohora hatabayeho no gushidikanya na gake. Il faut vivre sa foi chez soi. Umuntu nagigira iyobokamana rye iwe. Si les paroles que nous prononçons à la maison ne sont pas ce qu'elles devraient être, niba amagambo tuvugira iwacu atari yayindi yarakwiriye kuba akwiriye, le témoignage que nous rendons à l'église n'aura d'aucune valeur. Ubuhamya dutangira mu itorero ntacyo buzagira, nta kamaro buzagira. Si vous ne faites pas preuve de douceur, de bonté et de courtoisie chez vous, niba iwawe nta bugwa neza, nta bugira neza, nta rugwiro, niba yewe mugabo, niba yewe mugore, niba yewe mwana, yewe musore nawe nkumi, nta rugwiro, nta bugwa neza iwanyu, aravuze ngo niba atari ibyo, niba nta bugwa neza, niba nta bugira neza, niba nta rugwiro, votre religion sera vaine. Iyobokamana ryanyu rizaba ribi cyangwa se imfabusa. S'il y avait un christianisme plus sincère dans le foyer, uwagira ngo mu miryango habe harimo ubukristo bwuzuye buvuye ku mutima, il y aurait plus de puissance dans l'église. Ikimenyetso cy'uko mu miryango ari heza ni itorero rikomeye. Aha ndagira nti ntabwo nshaka kwatinda, ahubwo ngiye kwinjira mu nama nyirizina z'ibitabo. Niyo mpamvu avuze ngo bagabo mukunda abagore banyu kuko Kristo akunda itorero rye. Ibyo biratwayegwa n'iki? Mu magambo ari budutware umwanya utari muremure, turakurikirana gusa igitabo cyitwa Urugo rwa Kristo, page 336, harimo aya magambo agira ati cultiver la bonne humeur. N'oubliez pas que vous avez un consolateur, le Saint-Esprit, que le Christ vous a envoyé. Yugerageza kwimenyereza guhora ukeye mu maso. Wijya wibagirwa ko wahawe umufasha ari we Mwuka Wera, ariyo Kristo yakohereje. Vous n'êtes jamais seul. Tukigere wibwira na rimwe ko watereranywe kuri wenyine. Ahantu hose uri kumwe n'Imana. Ahantu hose aho ugiye hose irahari. Ntiri kure muri twe yacu kuko ari muri yo dufite ubugingo. Si vous écoutez la voix qui vous parle aujourd'hui, niba wumva ijwi rikubwira none, si vous répondez sans délai à celui qui frappe à la porte de votre cœur, niba wemera gukingurira wa wundi ukomanga ku mutima wawe, entre Seigneur Jésus, afin que je soupe avec toi et toi avec moi, maze ukamubwira uti injira Yesu maze dusangire, l'hôte céleste y entrera. Ukimara kumwemerera ko yinjira, uwo mushyitsi wo mu ijuru azinjira. Et lorsque son influence divine demeure avec vous, igihe imbaraga cyangwa se imbaraga mvajuru izaba iri kumwe namwe, vous connaîtrez la paix et le repos. Uzajya wumva uruhutse kandi ufite amahoro. Iyo Yesu yararizwa akaza, iyo mu maso ukeye, iyo hari imvugo nziza mu muryango,
iyo mwamuraritse ngo naza asangire namwe kandi namwe musangire nawe, muri ako kanya imbaraga mvajuru itaha mu ngo zanyu maze mukiyumva mukiruhuko n'amahoro. Ibyo turongera tukabisanga paje 417. Naho harimo amagambo akomeye nakunda ko buri wese yamenya. 417 harimo ibintu byiza byinshi ariko nshaka ko mwumva. Ceux qui vivent en communion étroite avec le Christ ne sont pas moroses. Nta muntu n'umwe ufite isano na Yesu uyu ugaragaza ikizizi. Ntabwo wabona hekenya amenyo, ntabwo wabona yakambije agahanga, ntiyavuga ijisho yariturumbuye, ntiyasubiza indo. Umuntu wese aravuze ngo umuntu ufite isano na Kristo ntabwo yagira n'ikizizi, car en lui réside une lumière, une paix et une joie constante. Kuko muri we ku bwa Yesu mutuyemo haba harimo umucyo, haba harimo amahoro n'ibyishimo bihoraho. Ku bwa Yesu murimo haba harimo umucyo, ku bwa Yesu murimo haba harimo amahoro, ku bwa Yesu murimo haba harimo n'ibyishimo bihoraho. Avoir une plus grande mesure de l'esprit de Christ et moins de l'esprit du monde. Kugira umwuka wa Yesu kuruta uko tugira umwuka w'isi. Vivre davantage notre christianisme. Twebwe kubaho dufite turiho mu buryo bwo tubeshejwe tugaragaje ubukristo bwacu, et moins selon notre égoïsme, ntitugaragaze kwikunda kwacu. Voilà ce dont nous avons besoin. Ngibyo byo dukeneye kuruta ibindi. Dukeneye iwacu icyo kintu Yesu akwiriye kuduturamo kugira ngo amahoro n'urugwiro ndetse n'ibyishimo bidutahemo. Ahangaha amahoro, ubugira neza n'ubugwaneza bidutahemo, Yesu akwiriye kuduturamo. Page 519. Aha n'ubundi muri iki gitabo cyitwa Foyer Chrétien harimo amabwiriza n'amagambo nakunda ko buri wese yagerageza kumva, aho yanditse agira ati: l'âme le service rendu avec sincérité du cœur aura une grande récompense. Umurimo umuntu yakoze abikuye ku mutima awugiraho ingororano nyinshi. Iyo umuntu akoze umurimo ariko akawukora abikuye ku mutima, waririmbye ariko ushaka kuririmbira Imana, wayoboye ushaka gutunganya iby'Imana, wigishije ushaka ko abantu baba b'Imana, wasuye kuko wari ubafitiye impuhwe, watanze kuko wari ushaka gutabara. Ikintu cyose umuntu akoze abikuye ku mutima, aravuze ngo uzagira ingororano. Ton père qui voit dans les secrets, sureba ibyiherereye, te le rendra, azabikugarurira. C'est en vivant son influence de la grâce de Christ qui se forme notre caractère. Iyo tubayeho munsi y'imbaraga y'ubuntu bwa Yesu, imico yacu irarimo. L'âme retrouve paix après sa beauté originelle. Muri ako kanya umutima wawe usubirana bwa bwiza karemano bwa gatanga ka mbere cy'Imana yashakaga. Imana yashakaga ni ukugira amagara mazima, imico myiza, kubingira akamaro mu isi n'umuraga w'iteka ryose. Cyo bita santé, caractère, utilité dans le monde, destinée éternelle. Ibyo bintu ko ari bine ubibona nk'ubwiza bw'imico yawe y'iteka ryose. Ibwaho mvuze ni abakurambere n'abahanuzi, Igifaransa mu kigo cya Samsoni, ahavuga ngo page ya 549 mu bafite igitabo kinini. Haravuze ati: les qualités de Christ nous sont communiquées et l'image de Dieu en nous les trouve sa splendeur. Les qualités de Christ nous sont communiquées. Ibiri muri Yesu byiza turabihabwa. Et l'image de Dieu en nous les trouve sa splendeur. Ishusho y'Imana muri twe ikagaragaza bwiza bwayo. Les visages des hommes et des femmes qui marchent et lui travaillent avec Dieu rayonnent d'une paix céleste. Maze mu maso h'abagabo n'abagore bagenda kandi bagakorana n'Imana hakarabagirana amahoro yo mu ijuru. Ils sont entourés d'une atmosphère divine, baba bazengurutswe n'impumuro mvajuru. Pour de telles âmes, ku mitima ya bene abo, le royaume de Dieu a déjà commencé. Ubwami bwo mu ijuru ubwo bwaratangiye baburimo. Elle possède la joie de Christ. Bafite ibyishimo bya Yesu. La joie doit être une source de mission pour l'humanité. Kandi ibyo byishimo niyo soko y'umugisha ku baremwe. Les maîtres leur a fait l'honneur de les accepter à son service. Baravuga bati databuja yaratwemeye aduha icyubahiro cyo kwemera gukorana natwe. Les autorités les autorise à sonner à œuvrer en son nom. Maze abari bubategeka ngo nibemere bakorane nawe.
cyangwa se bakorere mu izina rye. Ayo ni amahirwe aho bavuze ngo burya umukristo mu maso h'umukristo nyawe hahora hakeye. Paje 384 no gutanga bihesha amahoro, kuko ni amahoro mu muryango turi gushaka. 384 harimo aya magambo ndi gusoma kandi nifuza ko buri wese yakumva. Harimo amagambo agira ati: souvent les enfants gaspillent l'argent dans de telles extravagances, igihe abana basesagura amafaranga nk'uko inite de boche qu'ils s'en sont réduits à la mendicité. Abantu bashobora kugira ubugoryi butuma bamara ibyabo amaherezo bakazasabiriza. Ne connaissent pas la valeur de l'héritage qu'ils ont dilapidé. Benshi ibyo bafite ntabwo bajya bamenya neza amahirwe n'umurage bari barabikijwe maze bakawusesagura. Ils ne connaissent pas la valeur fati si leurs parents les avaient montré de bons exemples. Uwari kugira ngo abana be barirekerewe n'ababyeyi babo icyitegererezo cyiza. Ne cherche pas à accumuler des richesses mais plutôt à les partager. Iyo aba bantu baratojwe aho kurundarunda ubutunzi ahubwo bakiga kubugabana n'abandi, ils auraient amassé pour eux-mêmes un trésor dans le ciel, baba baribikiye ubutunzi mu ijuru, et laissé à retour la paix et le bonheur dans cette vie. Maze muri ubu bugingo kuko babitse mu ijuru bakagira amahoro n'umunezero, bakagirira amahoro n'umunezero muri ubu buzima bitewe nuko bigishijwe kudasesagura ahubwo bigishwa kubera neza abantu umugisha. Yarangiza ati et des richesses éternelles dans la vie à venir. Kandi hirya yo gusangira n'abandi amahirwe bihesha amahoro n'umunezero muri ubu buzima, kandi amaherezo bikazakugira umukungu mu bugingo bw'iteka ryose. Gutanga ni amahirwe nabyo bihesha amahoro. Paje 219 hatubwira amagambo naho asa nayo, aho bigaragara neza ko dukwiriye kuba turi abantu bazirikana neza bagaha agaciro iby'Imana yavuze. Haravuze ngo le mari doit être attentif, empressé, constant, fidèle et compatissant. Umugabo akwiriye kuba ari umunyamakenga, umuntu banguka, umuntu uhora mbese asa n'urikanuye, ukiranuka kandi ugira impuhwe. Il doit faire preuve d'amour et de compréhension. Akwiriye kuba ari umuntu ukabakabwa kandi yakiyumvisha. S'il possède la noblesse de caractère, umugabo ufite imico iboneye kandi afite imiterere iboneye, imico iboneye, la pureté du cœur, afite umutima uboneye, révélation des pensées qui devraient être l'empanage de tout chrétien authentique. Ibyo byose bivuzwe haruguru nibyo bikwiriye kuranga umukristo nyawe. Il manifestera dans la relation conjugale. Umugabo mwiza azabigaragariza mu mibanire ye n'uwo yashatse. Paragraphe ati: il veillera à ménager la santé de sa femme et à l'encourager. Il veillera à ménager la santé de sa femme et à l'encourager. Azajya akora ibishoboka byose ngo atume umugore wabwira amagara mazima kandi amutera akanyabugabo. Il s'efforcera de prononcer des paroles de réconfort qui créeront une atmosphère de paix au sein de son foyer. Yarangiza azihatira ngo nibura ajya avuga amagambo yo kumukomeza kandi azana impumuro y'amahoro mu muryango we bwite. Umugabo azajya avuga amagambo yo gukomeza mugenzi we kandi azane amahoro mu rugo rwe bwite. Aho ni indi ngingo yindi ikomeye. Aho urukundo ruri hagira amahoro. Ni page 186 ya foyer chrétien niyo turi gusoma gusa kuba dukurikirana bagifite bagikurikirana cyane ni Gifaransa. 186 n'187 hatwereka neza ikindi kintu burya urukundo ruzana amahoro. 186 n'187 akaba herekana neza ngo iyo hari urukundo amahoro araza. Haravunditse hagira hati l'amour possède un pouvoir merveilleux par ce que divin. Urukundo rufite imbaraga ihebuje kuko rwo mu ijuru. Si nous connaissons les réponses douces qui calment la frère, niba tuzi ko gusubizanya neza guhosha uburakari tukagira urukundo rwihanganira byose rwa mbere rwa 13:4 de quelle puissance régénératrice nos vies ne seraient pas gratifiées. Mbega ukuntu imibereho yacu yahabwa icyubahiro. Aux yeux du monde, l'argent représente la puissance. Mu maso y'abisi ufite amafaranga bakomeye. Mais du point de vue chrétien, l'amour qui détient le pouvoir. Igihe abisi bakomezwa no kugira amafaranga, abakristo bakomezwa no kugira urukundo. Mu byumve neza.
mu isi ufite amafaranga arakomeye, mu bakristo ufite urukundo arakomeye. C'est l'amour qui détient les rênes. Ces principes concernent aussi bien la force mentale que spirituelle. Muri iryo hame ry'urukundo harimo imbaraga y'ubwenge n'iby'umwuka. Le véritable amour est pleinement efficace pour faire le bien. Ati urukundo nyakuri umurimo wabyo no gukora ibyiza. Il ne peut d'ailleurs faire que le bien. Nta kindi urukundo rwakora kiretse ibyiza gusa. Il permet d'éviter les discordes, rwanga amacakubiri, le malheur procure le bonheur, rwanga ko abandi baguba mu buhanya kandi ruhesha abandi umunezero, les plus authentiques butavangiye. La richesse est souvent une source de corruption et de destruction. Ubukire hari igihe bwonona bukaba isoko yo konona no kwangiriza. La force est capable de faire le mal. Imbaraga zishobora gukomeretsa. Mais la vérité et la bonté sont les caractéristiques de l'amour véritable. Ariko ukuri n'ubugira neza nibyo biranga urukundo nyakuri. Ahangaha muhumve neza. Harakomeje agira ati l'amour est une plante qui doit être nourrie. Cyakora urukundo ni igiti kigaburirwa, kiravomererwa, gihabwa ifumbire. Le foyer doit être le centre de l'affection la plus pure et la plus élevée. Cyakora imuhira niho hakwiriye kuba hambere, niyo centre, ni ihuriro ryaho batoreza kubonera no kwisumbura. La paix, l'harmonie, l'affection et le bonheur doivent être recherchés jour après jour jusqu'à ce qu'ils s'insèrent dans le cœur de tous ceux qui composent la famille. Amahoro, gushyira hamwe, gukundana n'umunezero. Ndasubiramo, amahoro, gushyira hamwe, urukundo n'umunezero bigomba gushakashaka uko bukeye n'uko bwije, bikavangavangwa mu mutima wa buri wese ugize umuryango. Bigashakashakwa uko bukeye n'uko bwije, bikavangavangwa mu mutima wa buri wese ugize umuryango. Umwana akabigira. Buriya dufite ingorane mu isi iteye ubwoba. Umugore araza agasa n'umuntu wiyindikisha ku mugabo, agashaka ko umugabo amukunda ariko umugore atamukunda. Umugabo agashaka ko umugore amukunda wadakunze umugore. Abana agashaka ko ababyeyi babakunda badakunda ababyeyi babo. Ababyeyi bagashaka ko abana babakunda nabo batabazirikanye. Umuturanyi agashaka ko umukunda watagukunda. Umuvandimwe agashaka ko umuzirikana watakuzirikanye. Mu itoro bagashaka yuko wera imbuto batazikwerera. Kibaye ikibazo gisa no gusabiriza, maze umuntu wese utagira icyiza agashaka ko bakimugirira we. Oya, mu muryango nibitoze ngo amahoro, gushyira hamwe n'urukundo n'umunezero bishakashakwe na buri wese ugize umuryango kugeza ubwo bizamutaha mu mutima. La plante de l'amour doit être soigneusement nourrie. Igiti cy'urukundo kigomba kugaburirwa neza, sino eremura, bitabaye bityo rwapfa. Tout beau principe doit être cultivé si nous voulons qu'il se développe dans l'âme. Ihame ryose ryiza mureke turyimenyereze kugeza ubwo rizakurira mu mitima yacu. Ihame ryose ryiza, niba ari uguseka tubyitoze, niba ari kuvuga neza tubyitoze, niba ari ukubaha tubyitoze, niba ari kureba undi ukamusekerana mubyitoze. Mu masaha 28 mwene muntu afite mu ijoro n'amanywa, habamwe ibice bitatu byo kubaho. Hari gukora kw'amasaha 8, hari kuruhuka wiyuhagira usura kandi woga kandi usoma amandi masaha agera mu 8, hakaba n'amasaha 8 yo gusinzira. Muri aya masaha yose harimo amasaha ukuye muri ayo masaha 8 haba hasigaye amasaha 16. Muri ayo 16 usabwa guseka mu inshuro 14. Muri ayo 14 ugomba kubusetsa iminota 15. Abaseka baryo batari indondogozi. Ndakunda wakwiri guseka ni ngumanguje no guhinga no gukora ko byanzwe mu minsi 6 uyikora. Ariko barakwiye ngo umwenyura, useka, jya wishimira ibyiza by'abandi, nawe useke mu buzima bizatuma utagwara umutima, amagufa yawe ntabwo azarwara. Uzajya wibuka kenshi kuko abantu badakunda kurakazwa n'ubusabusa, bakunda abantu bakunda guseka, bakunda no kwibuka. Rero niyo mpamvu avuze ngo tubyimenyereze. Icyo giti kigomba kugaburirwa. Les choses que Satan sème dans le cœur. Dore ibintu Satani atera mu mutima ntukabyemere ko bikuriramo. Envie atera mu igomwa, jalousie atera mu ishyari, substitution atera urwikekwe, médisance kunegurana, impatience kutihangana, préjugé gucira hiteka, egoisme habamo kwikubira, convoitise habamo kwifuza, vanité akamubwira. Ibyo nibyo Satani yatera mu mutima ngo urukundo rushonge rushiraho rwarerore. Ibyo ni inanda, ni Mungu, birya gwa rukundo ruva mu ijuru, kubahiriza amategeko bikakugora. Niyo mpamvu avuze ngo tugomba kurandura bino biti Satani atera. Igiti Satani yateye mu mutima ngo kimunga urukundo ni igomwa. Igiti Satani atera mu mutima ngo urukundo rushire ni ishyari, gukeka ibi ku bandi,
kunegura, kutihangana, kwigira nyina ndabizi. Ibyo byose Satani abitera mu muntu kugira ngo kwifuza, kwikubira n'ubwirasi byose ngo doivent être déracinés. Ibyo bintu bigomba ngo envie, jalousie, substitution, médisance, impatience, préjugés, égoïsme, convoitise, vanité doivent être déracinés. Umuntu akwiriye kujya kubirandura nk'uko kurandura urwiri n'abaraza mu bishyimbo byiza cyangwa ibigori byiza. Si la présence de ces défauts est tolérée dans l'âme, niba aya makosa akomeje kwihanganirwa mu mutima umuntu akayaharira, ntayanenge, ntayarwanye, ntayarandure, il portera des fruits qui contamineront bien des personnes, muri we hazeramwo imbuto zizanduza n'abandi benshi cyane zikabaroga. Comme cultive de plantes vénéneuses, mbe n'abangana iki mu mitima yabo bahinzemo ibiti biroga, qui détruisent les précieux fruits de l'amour et souillent l'âme, kandi bigasiga birimbuye cyangwa se batera ibiti biroga birimo vene, n'ubusabwe nk'ubw'inzoka, qui détruisent les précieux fruits de l'amour, maze bikagenda bikarimbura imbuto z'urukundo, esouillent l'âme, bigasiga ubyakiriye muri we yanduye, mu mutima we ukandura. Niyo mpamvu nakunda nti nibura tugana ku ndundo y'ibyo tushaka, kugira ngo buri wese abashe kumenya no gusobanukirwa mu gihe nk'iki ngiki, twe kuba abantu bapfuye kubaho gusa, ahubwo tumenye neza ngo tuzirikane n'ibi bikurikira. Baravuze ngo bakoresheje ijambo ngo les maris devraient se rappeler que la plupart des soucis inhérents à l'éducation des enfants reposent sur la mère. Umugabo akwiriye kujya yibuka buri gihe byanze bikunze ko ingingo zoroshye ariko zikomeye z'uburezi zireba nyina w'abana. Ibi bintu bireba nyina w'abana. Kurera umwana hepfo arakomeza bizabyara iki rero? Hepfo ati qu'elle a beaucoup à faire pour former leur caractère. Umubyeyi afite inshingano, umugore afite inshingano zikomeye cyane zo kurera, zo kurema imico y'abana. Cela devrait les pousser à lui manifester de la tendresse. Umugabo akwiriye kujya agaragariza impuhwe we yashatse, apprendre ce que d'alléger ses fardeaux, akita cyane no kumugabanyiriza imitwaro, kuko ari kukuremera imitwa, ari kukuremera abasirikari bazakwakira, cyangwa se ari kugutoreza abana bazakubera ingabo bakagukingira. Dore ko bisanzwe bivuga ngo ibyaye ibimasa iba yicunguye amarago, cyangwa se ingurube ibyaye ntiribwa n'imbwa. Il devrait l'encourager à se reposer sur sa profonde affection. Mujye mureka abagore banyu baruhukire mu kumenya ko mubakunda. Mujye ye kubona wandurutse ngo uvugiye gushaka undi mugore kuko azi kumukunda. Ye kubona utavuze ngo ubwo wamurakariye kuko azi kumukunda. Mujye mureka baruhukire mu kumenya ko mubakunda. Et à diriger son esprit vers le ciel. Kandi kubereho kuyobora ubwenge bwe ngo bwerekere ijuru. Là où réside la force et la paix et le repos pour ceux qui sont fatigués. Maze kandi mujye mubayobora mu ijuru, aho imbaraga n'amahoro n'ikiruhuko byasezeraniwe abananiwe. Ne devrait pas rentrer chez lui avec un visage renfrogné. Ntihagire umugabo ujya utahiwe akambije agahanga. Mais sa présence devrait être comme un rayon de soleil au sein des foyers. Mujye mureka umugabo wese utashye ageze iwe bimere nk'izuba rirasiye mu nzu. Abana bishime, umugore yishime, umuvandimwe yishime, umuturanyi yishime, n'umukozi yishime, maze abantu bose bumve bibaye byiza. Il faudrait inciter sa femme à réclamer de ses promesses. Regardez à Dieu. Ni byiza ko akwiriye kujya asunikira umugore we kwitegereza Imana, et à croire à lui, kandi ngo ayizere. Ensemble ils peuvent se réclamer de ses promesses. Umugabo n'umugore nibajya bafatanya maze biringira amasezerano y'Imana, et faire descendre ses riches bénédictions sur leur famille. Maze umugabo n'umugore bifatanye babwira Imana ngo suka ku muryango wacu imigisha yawe. Imana ishaka ko abantu bayo baba abantu b'abagabo n'abagore bazi neza ngo itorero rikomezwa no kugira amago meza, imiryango myiza. Umugabo akwiriye kumenya ko rero umutwe w'urugo. Umutwe rero witwa ubwonko ni ukoresha intekerezo. Ni ukore maze wamara intekerezo zigakoresha impagarike yose. Impagarike ubwonko nabwo bugakoreshwa n'amaraso meza. Amaraso meza agakomoka mu byo kurya byiza. Impuhwe zikwiriye kuranga abagabo n'abagore. Yarangiza ariko umugabo akaba umutwe w'urugo akamenya ko ashaka mu byose. Nk'umuyobozi uyoboye iryo gare ryitwa inzu,
ukamenya neza ngo nzaharinda ibinyoma, nzaharinda ubujura, nzaharinda ubunebwe, nzaharinda kwisuzugura, nzaharinda guhasuzugurwa kw'Imana. Isabato, umurinzi, indirimbo, gusura, ubufatanye, ubwumvikane, kubahana Imana twese dufatanije mu miryango, kugira ngo Imana nijya gutoranya mu miryango, nijya gutoranya mu mudugudu, izahera iwawe, maze itorero ryanyu uba uri inkingi yaryo, uba uri amahoro, uba inkomoko y'amahoro nyamahoro iwawe. Iyo nzira y'amahoro uzayinyuremo mu izina rya Yesu, amen. Yesu aje yasanga twiteguye, yasanga turi maso, igihe cyose yagarukamo se twaba twiteguye. Mbese mugenzi twavuga tuti ubu turiteguye? Mbese aho umwami azasanga wowe nanjye tukimutegereje? Mbese nazumuse kutambitse akaduhamagara?